Ah, salama salama, gentil comédien. Dore mbese salama, ariko ye basi ko ugiye kugaragara se disi we, niko? Byagenze bite se? Ko amakuru nayimenyeye, noneho uzongera kumbeshya iki? Makuru y'ibiki se kandi? Cyakora Pasi, ugiye kuba mayibobo, ugiye gutaga use mama kutigeze unubakira iwanyu byibura ngo uzabona aho utura. Ubu uzabaho ute ko wajya guma n'udutuye tw'utunungunungu natwo natuvugiye amagambo ubu koko disi yowe? Zuri kuvuga ibiki mwana, ko ntari gusobanukirwa? Se nabyumvise neza ko Trump agiye kubirukana aho ngaho mu mahanga, wowe n'abandi Banyarwanda n'abandi ba diaspora, ntagiye kubohereza n'abandi bantu b'Abanyafurika ntumvise? Ah, cyakora Pasi, ugiye guta agaciro, ugiye gusuzugurika. Byibura niba waragize ikintu mu marira kigaragara, nanjye kuzakugira impuhwe. Ariko se ko wajya gunseka ngo nyina comedy disi, ubu wowe ugiye kuba iki, ko ugiye gutangirira hasi? Gentil, barakuroze. None se biriya wabonye wagize ngo hari aho bihuriye n'ibyo ngibyo? Kandi biriya ni iby'Abanyamerika, ntabwo bizatugeraho hano muri Canada. What? What? Serious man? Biriya man, ha gentil, uzi ko wajyaho nawe nta n'ubwenge ugira. Biriya nta n'ikintu na kimwe biturebaho rwose. Njye nzakomeza akazi kanjye hano. Basi nyine mba ngira ngo nyine twiganire, duhuze vibe. Se urumva niyo bakwirukana koko, urumva ibyo bintu byanshimisha koko? Reka nuko mba ngira ngo twiganire ahubwo se. Ngo twiganire ahubwo se, kaganire n'ikuzimu. Jesus! Jesus!